noneho gufata umujyi wa Goma bya muri biri muri gahunda iri hafi cyane. Umujyi wa Goma muzi ko twawusatiriye n'ubu turi mu nkengero zawo. Ni ukuvuga hariya ni strategi ya gisirikare iri kwigwa noneho kugira ngo naho dushobore gutabara abaturage tuhagarure amahoro n'umutekano uko tubikora ahandi. Burya ya politike ibirimo ibintu byinshi. Umubano wa AFC M23 na leta ya Uganda nk'abaturanyi uhagaze ute? Icya mbere batotezwa na ADF. Urabizi Bwana Muvugizi, uravuze ngo ibi bice mujya mubifata mutanabishaka mutabigambiriye, ariko biragaragara ko mwasatiriye ari imbongo inzira ikomeza Rubero Centre paka Butembo. Iki cyerekezo murimo mufite uwuhe mugambi watumye mwerekeza mu nzira za Granor? Reka twongere tubahe ikaze shuti bakunzi ba Mars TV, nizere ko mumeze neza cyane. Turi mu gitondo cyo ku cyumweru tariki ya 15 z'ukwezi kwa 12, 2024. Tubahe ikaze mu kiganiro cy'uno munsi, ikiganiro ngiye kugirana n'umuvugizi wa M23 bwana Dr. Oscar Barinda. Umunsi rero turabasaba kugira ngo mudutege amatwi tubane namwe muri iki kiganiro. Ni ikiganiro dukoze twifashishije ibyuma bifata amajwi kugira ngo nyine tugane tumubaze ibintu byinshi cyane. Tujye kumubaza ibibazo byinshi mwamufitiye amatsiko. Nimuze kujya kuri inyakiramajwi za Mars TV kugira ngo namwe muze gusubizwa. Bwana Dr. Oscar Barinda, muraho neza? Yego, turashima Imana. Mwarabuze, akazi kabaye kenshi birumvikana. Akazi ko kabaye kenshi ariko twari turi aho turi amahoro. Uduce twose twagezemo kuri gakondo yacu hose ni amahoro. Ushatse ahubwo mwana twifuriza isabukuru nziza y'umwaka wa mbere wa Alliance Fleuve Congo. Nicyo nashaka kuza guheraho mvuga ni happy birthday AFC. AFC rwose ngo mwujuje umwaka mukora. Yego, cyane cyane twujuje umwaka dukora twiyubaka kandi twubaka n'abakongomani bose muri rusange. Yego, Bwana Oscar Barinda, munyemerero dutangire tuganire mbabaze ibibazo bigiye bitandukanye. Ndashaka kubanza guhera hano muri Rubero. Rubero M23 yigaruriye agace ka Hutwe ndetse na Kasinga, Matembe, Ruofu n'ibindi byinshi byo bitandukanye. Ese abaturage bameze bate nyuma yo kuhafata? Ntabwo bamenyera ubuzima bwa AFC M23, baramenyereza FRDC, ariko abo bamaze kuhafatira amakuru avuga yuko mwana hakoresheje inama. Atubwire muri rusange ubuzima bw'aba baturage batari babamenyereye bumeze mute, mubanye gute muri rusange? Nkuko ubivuze muzi neza ko ari Tshisekedi na leta yiwe banze inzira y'amahoro. Inzira y'amahoro niyo mpamvu batangije intambara. Uyibuke neza igihe intare zari zibyagiye mu kirunga cya Sabyinyo zitegereje gukorana n'iza Tshisekedi igihe yari agifata ubutegetsi muri za 2020 na 2021. Icyo gihe twari twohereje intumwa zacu muri Kinshasa, murabizi neza, zigiye mu mishyikirano. Bigeze aho birangira byose Tshisekedi abyanze, ahubwo akatugabaho ibitero. Tukagiraho ibitero rero atangiza intambara niyo ikomeje kugeza amagingo ye. Uko rero niko bijya bigenda, akadutera kirwanaho, tukarwana no ku baturage bacu byose tubikora kinyamwuga, murabizi neza. Nuko tukisanga mu bice byinshi tutashaka no gufata tukabyisangamo. Ibyo byose uvuze ahubuze tubyisangamo tutabigambiriye pe. Ariko baraza bakadutera, bagatera amabombe hagati y'abaturage. Muzi neza ko biriya bice ariho hanyura umuhanda wa kabiri mu gihugu cya Congo, route nationale numero 2. Niho unyura hariya ndetse uvaza Bukavu, Goma, Rubero, Beni, Butembo, hose ukazamuka na za Ituri. Niyo route nationale numero 2. Rero hagiye habamo udusenta twinshi cyane dutuwe n'abaturage. Ibaza za Rucuru, za Kiwanja, komeza za Kanyabayonga, niyo hose n'ahantu haba hatuwe.
ingabo za leta rero zikaza gutera ikigaga bibitero zitera amabombe akenshi zitanazi no kuyakoreka kubikoresha gukoresha ibyo bikoresho amabombe akagwa mu baturage urumva bikaba ngombwa ko kujya kuyacecekesha tukayacecekesha tukayabambura nizo ndintwaro zindi zose bafite tukazibambura akaba arizo ahubwo zidufasha gucunga umutekano w'abo baturage tumaze kurokora. Bwana muvugizi uravuze ngo ibi bice mujya mubifata mutanabishaka mutabigambiriye, ariko biragaragara ko mwasatiriye ari imbongo inzira ikomeza Rubero Centre paka Butembo. Iki cyerekezo murimo mufite uwuhe mugambi watumye mwerekeza mu nzira za Granor? Undi mugambi dufite uretse uwo gutabara abaturage bahohoterwa n'ihuriro ry'ingabo za leta, murabizi neza iryo huriro, abanzi b'amahoro bakuyemo FARDC, donc FARDC n'ingabo za leta ariko nazo suzuyemo amabandi ntibatoragura. Mbese iyo bagiye muri recruitment ni ugutoragura amabandi yo mu muhanda, gutoragura mbese ibyo sosiyete yanze byose nibyo bafata bagashyira mu ngabo. Rero hari za raporo nyinshi zijya zisohoka urumva zivuga ati niyo soko y'umutekano muke ba mbere n'ingabo za leta, n'ingabo za leta. Noneho rero byambajije FDLR aribo basize bahekuye igihugu gituranye cy'u Rwanda, bakoze jenoside y'abatutsi barangije bahungira muri Congo, bazana n'ibikoresho byabo na cyane cyane ariko bazana n'ingengabitekerezo byabo ubu bamaze gukongeza no mu bakongomani benshi. Abo rero barafatanyije kongeraho noneho wazalendo ariyo y'amabandi bahaye ibikoresho by'intambara batazi no kubikoresha nta kwitoza n'iminsi na mikeya, bafatanya n'ingabo z'u Burundi ziza kubayamba nyine kubafasha kurwanya M23, baza sekedi nyine ajya kuzana n'abacancuro b'abazungu hariyo mu mujyi wa Goma za Sake hose naho hose bajya nibo babafasha mu gukoresha ya madrone ashinzwe kuturimbura. Bwaramuvugizi, umuntu ashobora kwibaza uti kuki noneho mwavuze ngo mwerekeje kubera abaturage muri kurenganura ariko ahantu hatuwe cyane, n'ahantu hatuwe cyane, ariko iki kibazo nyawunda kukibaza abasesenguzi baza hano kuri Maris TV. Gusa uyu munsi n'iby'agaciro kuba noneho twagize amahirwe yo kubagira ku murongo wa telefone. Kuki murangajwe imbere no kwerekeza Grand Nord ariko mugasiga Goma? Iyo dushyize ku munzani tubona Goma ariho hari abaturage bicwa cyane muri Sud Kivu, nuko mu Banyamurenge baratotejwe cyane, nubwo rwose bafite twirwaneho. Kuki murangajwe imbere no kwerekeza Grand Nord mugasiga umujyi wa Goma no mu Banyamurenge? Umujyi wa Goma muzi ko hawusatiriye n'ubu turi mu nkengero zawo, ni ukuvuga hariya ni strategi ya gisirikare iri kwigwa noneho kugira ngo naho dushobore gutabara abaturage tuhagarure amahoro n'umutekano nkuko tubikora ahandi, nkuko tubikora kinyamwuga, murabizi neza. Nta nubwo akenshi dukunda no kurwanira ahantu hari abaturage, niyo intandaro ivuga ati tugomba kwiga neza kugira ngo umuturage uri muri Goma atazahutazwa n'ibikorwa bya gisirikare bizahakorerwa, ahubwo tuzaza tuje kumurokora kandi koko akanabibona akanabishima. Kuki rero mwabanje Granoro? Nuko buriya niho hari menace cyane, niho barundaga abo bagizi ba nabi nari ndimo nkubwira, niho barundaga. Kandi uziko abaturage bo muri Grand Nord icya mbere batotezwa na ADF, urabizi kuva mu mpera z'umwaka wa 2014 kugeza magingo ya hamaze gupfa abantu benshi cyane udashobora gutekereza, hagiye kujyayo na FDLR. Noneho icyo tugamije, icyo twiyemeje, twahagurutse dushaka kugarura amahoro n'umutekano ku baturage bose nta vangura, kuko bikorwa duce turimo leta. Muzi neza ko aho hari leta aho uwita umututsi we ya batanze uburenganzira bwo kumwica kugaragara. Minisitiri w'ubutabera aherutse kubivugira hari Goma ati we ni ukumwica umututsi ni ukumwica, ubu basigaye babaca imitwe ibihimba byabo bakabyotsa bakanabirya. Urabizi neza ko babikora.
rero yatanze go ahead kabisa bati nu niwerekana umututsi uza aho uzahabwa uzahembwa eh bite agahinda bwana muvugizi ikibazo nangiye kubaza usangwa agikomojeho nenda gukubaza ko mwamwe arageze mu nyongero za goma wagize uti yego nibyo koko numvisha makuru yuko mu vetura yigarura gace ka karake gacika karake kari muri agese ya Rusayo I think ndetse niyo ngiyo hejuru za Chauve murahafite mbese noneho gufata umujyi wa Goma bya muri biri muri gahunda iri hafi cyane ana mabanga ya gisirikare ntago twavugira ahangaha ariko inkoni hiri gihe umenye ko inkoni hiri gihe iracyari kuziko okay twigire muri Walikale nyuma yuko mu veturo ifashe mu bimwe mu bice bigize teritwari ya Walikale ubungo abaturage bahatuye babayeho gute ajyaga numva ngo gukomveka abanyanga biragoye cyane duyishusho y'ikuntu emuveturungu biri kubana abanyanga muri Walikale mu cyo twose tugezemo cyarambere tugenda tugiye gutabara urumva rero abaye uwo dutabaye wese aratuyoboka kubera inyigisho nziza dutanga kubera amahoro dutanga kubera umutekano ku bantu bose nari bimukubwiye tutanga ku bantu n'ibyabo tukabitanga ku bantu n'ibyabo tutavangura tutagira gute abakongomani bose ndetse n'abandi batoranyije ko tugutura Kongo bose tukabagarura amahoro n'umutekano baratwakira pe okay urakoze cyane tukiri muri Walikale hari amakuru avuga yuko ngo AFC M23 mugira ingeso yo kugota imijyi ariko mukanga kwinjiramo naguha urugero nka Pinga mwarayigose ni mwayinjemo Masisi Centre mwarayigose ni mwayinjemo mujyi wa Goma hashize umwaka urengaho mwarayigose ni mwayinjemo biterwa n'iki nihe politiki ituma mutahita mwinjira mu masantere atuwe cyane mukayagota gusa nari maze kubikomeza ariko icya mbere aba ari strategi militaire cya kabiri aba ari ukugira ngo abantu n'ibyabo tutabahutaza nk'uko leta ibikora ibaruhamo amabombe icya gatatu rero ni ukugira ngo umuturage uwe n'ibye tuzamurokore nta n'umwe uhutajwe urakoze cyane ikindi kibazo nagira ni amakuru ajya avuga yuko hari ibice mujya mufata nyuma mukaza kubivamo bikagarukamo FARDC abazalendo FDLR mbese ibyo ntibishobora gushyira mu kaga abaturage bari barabakiriye neza iyo muvuye muri bya bice mwari mwarafashe nyuma bikongera bikagaruka mu mwanzi ntabwo mushobora kuba mwashyira mu kaga abo baturage mu biterwa n'iki ana santimetre n'imwe iryo huriro rya leta ndigere dukuramo nta na santimetre nimwe hari ibiganiro leta ya Uganda igikorana na DRC bikunze kuganisha mu kubaka imihanda ya Rucuro na Rubero kandi nimwe muhagenzura ibyo yo mu byumvishe bisobanuki bwana muvugizi burya politike ibirimo ibintu byinshi ibirimo ibintu byinshi ngiyo buriya bagiye kumusura perezida w'igihugu yagiye gusura mugenzi we wa Uganda ibintu bivugwa muri ibyo byicaro abari politike nyine abari politike ariko ishyirwa mu bikorwa byayo abarindi ntambwe kugeza ubu nshobora kuba nakubaza ni umubano wa AFC M23 na leta ya Uganda nk'abaturanyi uhagaze uti uhagaze neza ubundi turabakongomani bashaka ibiganiro by'amahoro na leta yabo rero ibihugu bituranye n'ibihugu byo mu karere biradufasha cyane kumvikanisha ikibazo yuko twaramaze kubasobanurira baracumva numva ko n'abaturanyi bakwifuriza icyiza kwifuriza kugira umuturanyi mwiza n'abaturanyi beza rero abenshi bajya bakunda kutubaza ngo mbese ibyo bihugu bibahaye ibiki n'ibiki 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 twe tukababwa icyo baduha cya mbere ni amahoro icyo baduha cya kabiri ni ukumva ikibazo cyacu ndetse n'aho bashoboye kugera bakaba bashobora kugisobanura kuko twakibasobanuriye kucyumvikanisha n'ubundi bagacunga umutekano ku mipaka yabo tukaba tuzi ko nta duyi waduturuka inyuma ariko tubegamiye urumva ibyo rero nibwo bufasha bukomeye bitukura muri ibyo bihugu mu gihe cya 2012 umukuru w'igihugu cya Uganda niwe wahedinze niwe wari umuhuza wacu hamwe na leta ya Kabila babayeyo nabwo igihe kirenga imyaka ibiri mu mishyikirano batuza no gushaka y'ubuhungiro urabizi neza ibyo byose
Barabaye babantu tusanzwe tuvugana kandi bumva ikibazo cyacu ubona tunashimye Bwana muvugizi ariko hari abasesenguzi batajya batinye kuvuga ko Uganda yabagambaniye icyo gihe ubwo yababwiraga ngo muve muri Goma hari ababyita ko ngo Kabila Joseph yari yamaze kugira icyo aganira na leta ya Uganda bikira abagambanira ngo mukimara kuva muri Goma barabarasa mbese kugeza ubu nguye twongeye kubona umubano wa Uganda na Kisekedi nabwo wabigiye batera ko ishobora kuzavamo ubugambanyi oya ubugambanyi ahubwo bwabaye ku rundi rwego kagambane rero aturutse ahandi ntabwo ari hariya waruvuze okay urakoze cyane kudusobanurira reka rero tunyarukire muri Rwanda ibiganiro bya Rwanda bigamije guza FCM 23 na leta ya Kinshasa kugeza ubu ngubu bigeze hehe sibyagenge kasinywe kukika tubahirizwa watubwira kugeza ubu ngubu ishusho yo guhuza M23 ndetse na Kisekedi bigeze bigaragara gute mu maso yanyu kugeza umunsi wa none nta abiganiro nta mishyikirano ihari hagati ya leta Kisekedi na AFC M23 ayo ibihari muri process ya Rwanda urabizi process ya Rwanda igamije guhuza ibihugu igihugu cyacu cya Congo n'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo bagarure ubwumvikane ndetse n'umutekano ku mipaka yabo urumva yuko ababagizi ba nabi ba FDLR bahora bambuka burayizi barambutse barasa muri za kinigi hariya n'ibiki n'ibiki abakuru b'ibihugu by'u Rwanda bajya babizitanga ariko tuzi neza ko bagarageze ibitero bakarasa mu kinigi bakica abaturage bakangiriza n'ibyabo rero ni umwanzi w'u Rwanda ikiriho nuko n'ubu perezida Kisekedi yivugira ko azafasha aba opozisiyo y'u Rwanda guhindura ubutegetsi ibyo ni ibintu wenyine ajya yivugira rero byazanye umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi ndumva ubungubu porosesi ya Rwanda barayishyizeho kugira ngo ibyo bintu ibirangize haze ubwumvikane bw'ibihugu bituranye ahubwo byubake amahoro byubake n'amajyambere yabyo n'abaturage bacyo ibyo tugamije guhurira mu cyitwa processus de Nairobi twebwe akungomanye ya Nairobi niyo muri guha agaciro kurusha ya Rwanda maze kugusobanura ko ari hagati y'ibihugu byombi akenshi rero nkatwe nk'abakongomani uretse ko hari igihe bajya badusaba ubufasha runaka yuko ibyo bavugana n'ibyo bumvikana cyane cyane byerekeranye no kunetraliza FDLR FDLR rero ikaba irimo urugano gace k'iwacu ruya gakondo nakubwira ka rimwe na rimwe rero hari igihe badusaba ubufasha muri ibyo biganiro byacu hari igihe tubutanga iyo tubonye ntacyo bibangamiye muri gahunda yacu kandi bifitiye abaturage bacu inyungu icyo gihe ubwo bufasha turabutanga pe tugeze kubikora umwaka ushize urazi twari igihe bigeze kudusaba bati rero ibi bintu birasaba ko mwebwe kuko musatiri umujyi wa Goma cyane birabasaba ko mwigira inyuma nk'ibirometero 10 musubira inyuma kugira ngo ubone kuzana ingabo za East African Regional Force zibajye hagati ndetse bamara kujya hagati icyo gihe tuzabafasha mwebwe abakongomani muhagarike imirwano mureke kumena amaraso ahubwo mugende mu biganiro muganire mushake inzira y'amahoro barabyubahirize yewe dusinya n'agahenge dushyira umukono kuri ceasefire ku itariki indwi z'ukwezi kwa gatatu 2023 turabyibuka rwose ndabyibuka iyo tariki iyo ceasefire niyo twebwe twemera naho ziriya z'ibihugu byombi ngo barasinye ceasefire kandi aho batarwana badahanganye ku rugamba ibyo ni ibintu bya nyirarureshwa leta ya Congo iba yazanyemo yuko yanze gushyira umukono kuri ako ngako kacu k'icyo gihe kandi icyo gihe ubuze niba bidusabye wa Rwanda niba bidusabye turavuga tuti oke se naho leta ya Congo ati no nayo nzayigonda ize nayo ishyireho umukono mbese aya masezerano ariko kugeza ubu ntabwo birakunda hitezwe guhura kwa perezida Paul Kagame w'u Rwanda ndetse na perezida wa DRC nyine Kisekedi uyu muhuro wabo muwitezemo iki nyakuwa muvugizi ari guhura kwabo ari mbese ya processus yose ya Rwanda twebwe turayisengera ngo izagere ku ntego izagere ku musozo neza nuko icyo igamije iyo mishyikirano nuko neutraliza FDLR kandi muzi neza ko hano mu burasirazuba bwa Congo mu karere k'iwacu umutekano wahungabanye cyane kuva igihe abo bantu bahagera mu mwaka w'1994 bahunze barangije jenoside mu Rwanda bahuriye mu gihugu cyacu baraza barakiyogoza bica abantu natwe baratwica bazaga natwe turi kugisohokamo
tujya mu nkambi mu bihugu bituranye n'abasigaye nabo barabayogoje nta uhinga ngo yeze nta worora ngo agire icyo ageraho baraje ibintu byose barabyangiriza ekonomi barayangiriza ibidukikije barabyangiriza bajya muri parike baca ibiti bakora amakara bagira bate nibo baba mu binombe by'amabuye y'agaciro baba babikorana na ba munisiko ubwo ngubwo niyo mpamvu barabavuganira n'ibiki byose urumva ko mbese igihugu cyose barakiyogoje umuturage yajya mu murima we bakamwaka amahoro bakamusoresha urumva abandi bakabashimuta bakabaka amafaranga y'ikirenga za kidnapping ibiki byose amabi yose nta mabi batakoze icyo baturage b'abakongomani nta muryango utarabuze umuntu kubera izo za FDLR n'ibiki byose rero zibaye neutralize zigataha iwabo urumva ko ari intambwe ikomeye yo kugarura amahoro muri kano gace k'iwacu bakoze ibyo ngibyo ni inyungu zikomeye abakongomani twese Yes, urakoze cyane. Reka rero tujye kwa kino kibazo twigeze kumva ko mu nama ya siherutse ngo bari banzuye ko ya Sinasadeke bashobora kuba bakorana mu bijyanye no kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo kandi bibije mu gihe tuzi ko Sadeke ifatanya na FDC mu kubarwanya. Iki cyemezo mwacyakiriye gute mu kimara kumva ko ya Sinasadeke bashobora kuba bakorana? Ya Sinasadeke ni turere tugize Afrika y'Amajyepfo na Afrika y'Uburasirazuba. Urumva? Rero bose bahurira muri African Union. Mu mishyikirano myinshi ni n'amasezerano dukora nibo bagabo dutanga amasezerano twasinye 2009 tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu ari naho dukomora izina ryacu rya M23 abagabo icyo gihe bari perezida Olusegun Obasanjo wayoboye ni Nigeria na perezida Benjamin Mkapa nibo bari bahagariye ayo masezerano y'icyo gihe kandi umwe yaratumwe n'umuryango w'abibumbye ariwo Olusegun Obasanjo naho Benjamin Mkapa atumwe na African Union nyuma yaho cyaje gukurikira 2009 ibuka neza ko yigeze kuba akor cadre kitwa akor cadre yo kugarura amahoro mu karere kose ibyo bintu byose bihagarikiwe n'izo region mbese East African EAC na South African SADC rero ibyo bintu byose barabizi ko rimwe na rimwe hajyaho abayobozi batasobanukiwe neza uzi ko tabumbeki ajya asobanura ikibazo cyacu no kurenza buri wese muri twebwe barabizi ariko wenda umukurikiye agakora ibintu binyuranye n'ibyo ukibaza uko byagenze ukayoberwa aha ngaha rero hari utwe tukibyumva twagize impungenge tugira tutese gukorana kwa EAC na SADC tuzi ko SADC isanzwe irasa M23 sibyamera nka cya gihe EAC yazaga hari iri kumwe n'abarundi abarundi bakazajya baca ruhenga bakabarasa muzi ngo bari mu butumwa bwo kugarura amahoro EAC yari ino bakoranye neza ndetse ko nyuma yaje kwava nabi impamvu zidaturutseho twebwe urumva isimburwa niyo SADC SADC yo tuhangana ku rugamba ariko hari igihe n'abayobozi bayo bajya bavuga bati no niki inzira y'ibiganiro by'amahoro niyo nziza apana gukora duhagarika intambara n'ibiki byose bajya babivuga ariko mu bikorwa agakorwa ibindi ntitumenya uko biba byagenze ariko tujya tubikurikirana tukamenya uko bimeze yego bagomba kuganira bagomba kuganira bahunze bahurira mu nzego nyinshi za African Union akanama gashinzwe amahoro muri African Union barahura barahura n'izo za Rwanda hose bajya bagenda bagahura bakaganira ibyo twumva nta kibazo rero tukujya tuganira ariko nanone tunagana ku musozo hari ikibazo nifuza kubaza kijyanye n'impunzi mbese gahunda yo gucyura impunzi igeze hehe ese kugeza ubu ngubu umubare w'impunzi zimaze gutaha ungana ute muri teritwari zose mugenzura ugomba kumenya kwanza ko gutandukanya impunzi hari impunzi zakuwe mu byavutseho n'intambara aribo badeplace hakaba n'impunzi zahunze igihugu zikajya zigashaka ubuhungiro mu bihugu bituranye muri porosesi yo gucyura aba bantu izo mpunzi z'ubwoko bwombi utangira mu mpunzi ku mpunzi ziri mu gihugu ariko utibagiwe n'indi yo hanze yashaka gutahuka iyo iwabo umutekano
wahabonetse urumva impunzi rero kuri izo kuri abo badeplace interne umaze kwakira hafi miliyoni nkayanjye ni benshi ni benshi pe ava muri ziriya nkambi zose buzenda kurangira ziriya nkambi zose za Kanyarukinya za Mugunga za hehe asigaye imbarwa bose baraza bagasubira iwabo bagasubira mu byabo tukabacungira umutekano n'iki bose abenshi barahinga baje mbere bamaze kweza kabiri gatatu bameze neza ni abaturage bakeye kabisa bagaruye ubuzima bwose urumva ubona bitabira imiganda bafite imbaraga nyinshi cyane baba bariye bahaze bameze neza binjire yego rwose njya mbibona benshi bagiye muri za sarongo nuko rero ku bijyanye rero n'impunzi no ziri mu bihugu bituranye izo twita impunzi apana ba deplace ikintu kizima twakwiye muri amasezerano ya 2009 nuko umwaka ukurikira hatemye komisiyo tripartite yo kwiga uburyo impunzi zigiye gutahuka tripartite ni ukuvuga iki nuko harimo ASR yango gucunga impunzi mu mahanga hakabamo igihugu kibakira cyabakiriye byaba Uganda cyangwa u Rwanda akabaho noneho n'igihugu cyabo cya Congo bakomokamo yego izo za komisiyo zarateranye umwaka wa 2010 ziraterana kugeza ku musozo hashyirwaho umukono kuri accord tripartite 17 z'ukwezi kwa kabiri 2010 rero iyo ntuza ibaye isinye akoro ibaye amasezerano ashyizweho umukono impunzi iri mu mahanga yemerewe gutaha iwabo ariko nicyo bita gutaha ku bushake retour volontaire urumva ubu rero ubu tuvugana impunzi iri mu nkambi ya Mahama iri mu nkambi ya Kiziba iri mu nkambi ya Kigeme iri mu nkambi ya Mugombwa iri mu nkambi ya Nyabiheke urumva iyo yumvise ko iwabo hari amahoro ishobora ifite uburenganzira bwo gutaha yego urumva kandi hari benshi baza tukabakira bagasubira iwabo mu misozi mu byabo tukabacungira umutekano benshi baza batangiye gutahuka rero kuva iyo akoro tripartite yashyizweho umukono ni uburenganzira bwa buri wese ko ashobora gutaha mu gihugu nta mbogamizi igihe iwabo kuri gakondo ye habonetse umutekano ikibazo nifuzaga kubabaza gikurikira ndumva mukinsubije nifuzaga kubabaza ikibazo kigira giti gutaha kw'impunzi se ni itegeko ariko musubije ko atari itegeko ntabwo ari itegeko ibi ngibi nari guhita nkurikiza ikibazo kigira kiti mbese ko impunzi za Kigeme za Mahama ku mugani nk'uko wabivuze za Kiziba sindabona za kwasiteri ziza kubacyura ati mutahe ariko ubwo atari itegeko urumva zatawe ushatse ku mugani wawe niko bimeze ndetse hari gahunda ya HCR noneho yo gushaka gufunga ziriya nkambi kugira ngo bose bavemo cyangwa kubahuza gahunda mbese ya HCR ntabwo iragera ariya masezerano ya tripartite hari umuntu impunzi ku giti cyayo ijya gusura iwabo yabona hari amahoro igafata icyemezo igatanga dusoza bwana muvugizi sinzi niba ari cyo wenda twaba twibagiwe gukomozaho twagomba kuvugaho bitewe na current situation hari kiriya cy'isabukuru twakivuzeho ya Alliance Club Congo ariryo huriro natwe twashyizeho kugira ngo dushobore guhangana n'iryo huriro leta yubatse ihuriro ry'abagizi ba nabi ariko twebwe iryacu bihuza abakongomani rwose bahuje umugambi wo guhirika iyi leta y'igitugu ya Tshisekedi naho ubundi kubatwumva bose bari mu gihugu ni ukubahumuriza gutanga ihumure gutanga pole tubabwira tuti nubwo tutarabageraho tubarokore mwihangane gato turaje twarahagurutse turaje kandi tuje kubarokora tuje kubagarurira amahoro n'umutekano kugira ngo namwe ubeho neza nk'abandi bari mu duce twose turimo reka tubashimire cyane nyakubahwa muvugizi Oscar Dr Barinda urakoze cyane reka tubashimire mugira amahoro y'Imana urakoze cyane Maris TV thank you so much mwabyumvise rero shuti bakunze wa Maris TV cyari ikiganiro twagiranye n'umuvugizi wa M23 AFC bwana Oscar Barinda mwumvise ibibazo byinshi twagiye tumubaza mbese wowe urumva mu kiganiro gitaha hari ikihe kibazo wifuza ko tuzamubaza
nicyo kibazo tutamubajije kandi umvuga ko ari ngombwa ko twakwiye kumubaza. Twandikira ngo muri comment cyangwa se twandikire kuri nimero yacu ya WhatsApp maze utubwire ikibazo wifuza kubutaha tuzamubaza. Ikindi kandi nabyumvise ko twamubajije ku bibazo by'impunzi, avuga ko hamaze gutahuka impunzi zari zaravanywe mu byabo zenda kugera kuri miliyoni, kandi mwumvise ko hari n'impunzi zi mu bihugu by'ibituranyi zatangiye gutahuka zigiye zitandukanye. Ibyo byose rero nizere ko mwabisobanukiwe. Reka tubashimire kuba mwemeye kubana natwe muri iki kiganiro. Turabakunda cyane, shuti bakunze Amani TV. Mukomeze mukore subscribe, ufata isegonda rimwe gusa ukore subscribe, like, share ndetse na comment, uduhe ibitekerezo rwose uko tuba twifuza kuganira namwe aho ngaho muri commentaire. Ikindi kandi abantu bari hanze tujya tubasaba gukora join kugira mwinjire mu muryango mugari wa Mali TV. Katubifuriza gukomeza kugira icyumweru cyiza, turabakunda cyane, mugira amahoro y'Imana. Ciao ciao.